bakize gutya uburiri bumeze nk'aya matuwarete y'iwabo ibigoryi uburiri bubiri gikuramo imyenda ndapfuye ibigoryi bigiye kunutsa icyumba cy'abandi basi ibigoryi bagura rimeze nabi umwami ko cyakaje umwami ni danje ayiwe uva kwikanira afata inkono y'itabi yitonze wa mugabo w'umuhinde arayizana yewe ndapfuyewe sasa hakuno umugabo afite urumogi ayiwe igwaragwara iyo biri kora kumumeze yari muri gwaragwara afata urumogi akira muri yangono y'itabi ya Mr Bones n'ikimwe kirajya horo twaga kubisemo urumogi atsimba hakuno urumogi rusigaye atangira kurwihumuza kwimo muri mu cyumba yo ni danje ndapfuye ibigoryi ewe dore gushaka kuka wokacuka ashaka kuka tugaruka hakuno Mr Bones kiri kurumogi cyasize rwa kimennye shawo Well, a blind rabbit. urumva bangu nuko rero mbangubitanye n'urukwavu rwahumye urumva urukwavu rwarimo ruranywa urumogi gusa marijuana imwe hatari wangu byatangiye kuvuga nk'abantu hepfiriya Tell me what I am. mugira icyo ndicyo urukwavu rurimo rurambaza nuko inzoka nayo yari yahumye You are slimy. ibigoryi kiri hano kirimo kiraganira inkuru y'urukwavu rwahumye n'inzoka yahumye ubwo urukwavu rukabaza inzoka ndinde n'inzoka ati nanjye fora ndinde You must be. ibigoryi biri hano kiriganiza kikanisekana dore bwiduwo kacukawe muri urumogi si ikintu araka tugaruka hakuno umunsi mukuru wa ruwaje sasuye ntagazi gukata kare arakata agapfa gukurura nugukurura ntabanza gukata yewe ko bidafunguka umva yereka oroshya kata kare igigoryi aba bantu bafite ubwenge kweri dukata kare wibikomeza sasa abantu bose bambaye imyenda ya kera bazwe na bintu byaje mu munsi mukuru byambaye imyenda ya kera mwana ndi gitera wangu amababuni kwake kangutse ndi nkende wangu kwireba gutya muri kirahure ndiyo wangu abona ko yabaye igitero yabaye nk'agakende amatwi arimo arabyina nkayo yahumbye akagahumbya azamura akaboko n'akandi nako arabizamura urumogi si ikintu wangu ndiyo uri he kwa Bob Meni ndiyo kumbe dore mugabo ajyaye urumogi nawe ari hakuno iribuye tu miliyoni 3 z'amadolari kandi y'amanyamerika ikigoryi rwa kimennye tawo kiri hakuno mu giti ndapfuye wangu dore kwishima wokacu kawe mufupa vayo urumogi rwa muhayi bicoboka babun aranje afata ryabuye wa mugabo kwakarifashe ndayabonye tu ko bagatashye mufupa yamenetse yasinze none bamenye kwicara mu modoka we musohoke none ko bagasohotse gusohoka urumogi ni danje yazakuno bewe kuguma naba muri gereza sasa hakuno abonye giriyaje ngo shirivuzi na keji uyu ko yakenje mutwe hakuno bega ndi babuni afungura urupangu mufupari mindani ye mupfa yewe mupfa urupangu arongera arakatisha ruragaruka yewe mupfa yewe igikora kiri hano inanga ebyiri zakoranyemo telekomandirwa munsi y'imodoka sasa akurura urugi ararukurura biranga ararukurura akubita ikigori kivamo wahanga urumogi si ikintu igikori kiri hano wangu namenetse wangu kubakagiye aya mazi Nothing. ntacyo Remember nothing. nta kintu nibuka na gito Was the great one punishing me? imana zari zimuziramana nari inyama nakwiye kurya Okay, Bones. sawa nta kibazo mufupa Are you hungry? urashonje I am so hungry. umva ndashonje ntabwo wabyumva Who talk? nkeneye kurya urumva I'm all out of... sasa hakuno hari imitako bafata ibifuma bakabikoramo amaronji gifata igifuma hakuno gikoze mu ipera araruma bwa mbere ariko igifuma It's an oven. yewe hano bahashyuhiriza ibiryo bahita oven ari kugifuma ariko izi pome ko zitameze nk'izi wacu imva yewe ufite umugezi ucamo hakuno muri robine aracomeka byose kirabikopera umva wangu This is not a pitch from... hii ntago ari pome y'iwacu wangu zino zirabishye This is not a real thing. umva wakigoryi ntago ari pome ya nyayo Nothing in this world ariko mu isi yanyu nta kintu cyanyacyo kibaho kizima except you. kereka wowe wenyine I'm
Go get something. So please yewe help yourselves. mwifashe njyana ibintu ngiye kuzana mwihangane gato cyane umukobwa yikoreye inzoka ku mutwe akoze hakuno hari akantu kavuze karongera karavuga maze ari gasukutu bibonye gasuku King wangu keeps livestock. uno mukobwa arorora wangu n'umworozi sasa urazi kino cyaro ukuntu gisinziriza inyamaswa yewe kirayigotesha gasinzira gifite amaso ukuntu areba inyamaswa zigasinzira ko kakagirebye karasinziriye You beautiful. kana urakoze cyane bega byiza tugiye kuyirya Hello, fanakalo. reka gatangaza tuyiporeze biyirenga hakuno tugiye kukubaga kandi umukobwa yikunda ati gikurayo urwuma baga kwibondo wangu ipfe vuba tuyibage yewe Bolly, my bari ari hehe bird, he lives in the nyeneye inyoni yanjye gasuku yanjye to me. yewe gasuku yawe ibaye iki nyeneye gasuku kirayitsimba inyuma inangiri hano We saw. yewe gasuku yawe nayo twabonye Escaped. mana nyagasani umusore yabagiye kiza hakuno impande ya Afurika gifite gasuku kanyitsimba atanyirukana mu nzu ngo ndara kiza hakuno Run outside. gifata gasuku kijugunyamo indani muri furigo How did he get out? yewe ushaka ko yasohotse nose yasohotse umva Come back. umva nkubwire Bless me. He's just resting. arimo araruhuka wasanga inyoni gasuku yawe yaruhutse tuzi yagiye ahandi hantu none se ubu turayikura ijyanye naza muri furigo umva yewe iri muri furigo What is this? yewe iki ni igiki iyi ni isi But why is it wrong? kubera iki ari ikizeru Well, because okay the earth is isi ni ikizeru biraseka isi ngo ni ikizeru warasaze se You think the other isi ngo ni gute kimeze raised me? Sorry. mwarasaze abantu bina Say you uri murambwira stand here in mufupa ahagaze hano and you walk. akagenda akazenguruka yahitagwa ubu urumva bidashoboka okay umukobwa yabonye ko ibintu ari ibinanga ni ibiturage nta nubwo byiza the earth is okay noneho isi irarambutse sibyo from above of the earth. umva reka none mbereke This is the great water. agize gutya abona agasuku imbeho yayishe caho ubukonde ni bwinshi Alright. ajya gukurayo gasuku sasa igasuku nyirayo araturaburiza ubwo yakonje cyane kanje kuyishyushya hakuno namweretse igishyushya ibiryo ni oven arapfundura yageze hakurya icyakora ajugunya agasuku kimeze nk'imbabura ajugunyamo indani Which is why Durban is sometimes called Little Bombay. umva rero kataka mbere ukuntu ibintu bimeze Okay. murebe hano As you saw in Kavuki land, muri kuvukira ndaho muturukana ahangaha two sides abongereza baramanutse of that war in baza muri South Africa muri Afurika y'Epfo 9. What is this? ibi ni ibiki muri Afurika tubwire neza 879 is 130 years before today. sasa ibigoryi byaturutse ahahise bijya mu hazaza hiwabo urimo uravuga ngo 1879 mwebwe imyaka mwari murimo byari muri 1879 yarabonje ati Mr. Bonis iwanyu muri muhe mwaka cyangwa turi mu 1879 130 years before today. uzi imyaka musize inyuma mugasimbuka mukazina ha muciyeho imyaka 130 130 years zazinanga zaturutse ahahise zijya hazaza hiwabo 79. umva uzi hano turi muri 2012 kandi mwebwe iwanyu umwaka murimo muri mu 1800 muri 800 na sino muri 90 ahubwo ni muri 800 na bivuze ngo ni imyaka 100 usubiye inyuma na urimo uravuga ngo 79 twaturutse ahahise tujya mu hazaza before today. ni imyaka myinshi cyane zaza mwebwe muri mwiteranyuma mwaje mwiterambere Before. none twe ahantu tuba turi inyuma mwe muri imbere Yes. niko bimeze In the past. mwaturutse ahahise I know. I know. oye ndabizi ntabwo mwapfa kubyumva gusa This. mwaturutse ahahise mupfa we It also is. ntabwo bishoboka wangu ora turi abasazi se zaza abantu bakoje mwe bita bagize gutya bumva hari icyarize garimo kararira Are you alright? umeze neza akanyoni kanjye My baby. mwana wanjye ibigoryi byanwitse wangu karabarega arahinduka wowe yewe umva yari jewe I only eat that. nashatse nanishonje kandi turya ibyo tweshe You tried to cook. wagerageje kugateka I thought it was livestock. naketse yuko woroye rwose ngo iki I am very, very sorry, Rachel. unyihangane rwose Rashmi I'm so sorry. unyihangane rose Fine. ihangane karagitutse ngo shaka karagitutse akanyoni karatukana shawe barakwishyuka barakubaga wakumanikira ibisiga karagitutse shawe Eat that. umva igitutsi I'll have killed. nari nshonje rwose nshaka kukica uravuga ko washatse kugateka My bird. I thought it was livestock. naketse kari ako woroye ufite n'utundi twinshi I am very, very sorry. wihangane rwose I did not want to harm you. ntabwo nashatse kukababaza
kiza kugakora uraje umva igitutsi unyumvire kirya agapando agakora kikaratukana caho that which I myself ye mwihangane rwose ntago ari jewe none wagerageje kugateka sheri sibyo was life. naketse ko ari ako woroye ngo iki Very, very sorry wihangane na shimi to harm you. kababarire I'm so sorry. wumva igitutsi Fine. ihangane kirya agapando nunkoreho kanyoni karatukana caho kameze nk'umuntu tugende nkwereke rata tumuze mbereke That's Nehru. iyo mwita Nehru He's dead. yapfuye zamani sasa bamufupa baturutse ahahise baza muri iyi myaka y'ubu ngubu baturutse mu myaka ya kera numbaza uburyo baciyemo twarabonye filime itangira Where you wash your body. hano ni muri dushe muzajya mwoga sibyo This is the toothpaste buno ni uburoso ni umuti w'amenyo in your teeth. mugasukura amenyo yanyu And this kandi iki ngiki toilet. iyi niyo tuwarete birikanga hamwe twanyweye amazi wange Poo poo hano naho mwituma and pee pee. mukananyara byibuka amazi byanyweye ndapfuye And when you're done, kandi iyo murangije you flush. mugakanda gutya amazi akamanuka Have zazi bikora iki Nice. byanyweye amazi yo muri toilette ariya mazi ndiyo twanyweye wangu twayanyweye umwana turi mu nda wangu icyamufupisa sama yaraje sasa mugenzi ijoro ryaragize gukere rirakubita umukobwa ajya mu cyumba cye wenyine sasa hakuno umukobwa afite akadari bibuke imyaka bamufupa baturutse mu myaka ya kera cyane baza muri iyi myaka y'ubu ngubu bivuze ngo bamufupa ni abaturage niyo mpamvu wazo ubona umuduka akavuga ati dore iyi nyamaswa ntago bazi ibintu by'iterambere umukobwa we n'uwo myaka aciye imyaka irenga 130 bamufupa baturutse aho bari sasa umukobwa afite yarakandika hari umuntu amwandikiye akandiko kera cyane amubwira ati ufashe mifupa mushaka mumva amagambo kwagafasha akandiko hakuno umuntu amwandikiye urwandiko kera ndashaka musobanukirwe filimi bamifupa baturutse mu myaka ya kera cyane baza muri iyi ngiyi y'ubu ngubu umukobwa we ni ubu ngubu ni uwejo bu nabu muri make ko gufungura akandiko mugenzi arakandika afite Traditional African doctor. His name is Bones. hari umwana umwandikiye kera cyane ati uzafashe umuganga w'umunyafurika witwa mifupa yumva mifupa arimo arasenga hanze Stumbling feet, mana ndakwinginze beating of my uzamfashe rwose ubu ngubu nakasire mana nyabingi manuka blinded. nabuze nahumye nabuze icyerekezo nyereka icyerekezo mana fasha ndi njyenyine nabuze niyobewe Jaga, akora kubepfiriya my God. se wakabuga na se wa Oscar mwese mujyeho na nino araka arazinaga uko yakanaza amabuye sinzi hari wamuturutse imbere arashimye Do you see? uri murabona iki I see ndimo ndabona the love bone. urukundo umufupa w'urukundo And around it, ikizengurutse ni iki It is the bracelet that my old king gave jewe aka ngaka nakagaragaza ugewe uwo ndiwe nahawe n'umwami wanjye among his bones. ni kamwe muri iyi mifupa Me. kagaragaza jewe and aka ngaka Is destiny. aka ngaka ni icyerekezo ni destiny agize gutya mugenzi mifupa this kismet. none urabona ari gisigaye urakaza neza kuri channel agasobanuye challenge ya ubana n'umunyarwenya black ubusenzi mabuzi yashwanyuka ni wifuze guklika kuri indi channel kandi subscribe share naga comment